live in this season. To try and find a response, so then we'll get that chance and take it before Liverpool get a second, of course. So Sheffield Williams arms away from his body. It's a fantastic run by Trippier. The ball has come back to those injuries. It's a good chance, it's a clear opportunity for him. Yeah, it wasn't quite well balanced enough to hit that ball in with his left foot. Give a two-footed power of Miller. In good space as well, develop. It's Liverpool's Champions League. Oh!
European yabanje kugira ikintu bita urumwe cyo bita solidarity noneho kugeza umwaka ushize twagize umwaku niko mu kinyarwanda babyita yenda babyita ngo ni ukugira umwaku ariko umwaka ushize byarabaye turabyihanganira umutoza wacu tumwereka ko tumuri inyuma tumuha ikindi cyizere cy'uyu mwaka nanone bikaba abasha kutwereka ko burya Klopp n'umutoza ushoboye ikintu navuga yarushije andi makipe Liverpool ni ikipe ishyize hamwe ntabwo Liverpool ari ikipe igendera ku mukinnyi ahubwo Liverpool ni ikipe ishyize hamwe niyo mpamvu ari nicyo kintu tubona twarushije abandi andi makipe mba mfite ibyishimo birenze ibisabwa nta nubwo ndi buryame ngewe burije bucya andi makipe ni ugushyira hamwe tukagira urukundo mu ikipe yacu n'umutoza wacu abakinnyi biyumvamo tukajyanirana n'ibikorwa dufasha abatishoboye cyane cyane ko hari ibyo twakoze turusha andi makipe hano mu rwanda dufite umutoza mwiza dufite abakinnyi beza nicyo cyadufashije nta kintu ikindi umutoza w'abakinnyi icyizere bagira icyizere nabo kandi bigirira icyizere iyo byatumye tugira umwanya mwiza tujya ku mwanya wa kabiri muri shampiyona byashoboye tukanayitwara uyu munsi turadutandukanye ishampiyona igikombe cy'isi n'ibindi byose nuvuga andi makipe ntukavuga manchester kubera ko nta nubwo mwiza buriya icyo nzakubwira ni abana icyo nabwira amakipe yandi nibafata umwanya bubake kuko natwe bubake bubake ikipe bashaka abakiri bakuru ariko ibyo nshimisha kurushaho ni uko baguma muri iriya midi barimo